Niba ari ikintu cya mbere mashije kugenzura ni ukuntu bibangamira igitsina gabo, umuntu w'umugabo cyangwa umusore cyangwa umushiri wawe kujya kwigurira mu boxer, kumenya igihe boxer zashiriye, kumenya igihe boxer zasaziye. Umva, iryo ni ikosi kuri bo. Guhaye ikaze rero, ufunga ibizigo zanjye bwa mbere. Niba mushyashya hano, ngiye nitwa Cyusa Educe, nkaba nguhaye ikaze mu muryango mugari wanashaka gusa neza, kwambara neza ndetse no kwiga. Guys, nkaba gushishikariza rero subscribe, warangiza ugakanda kuri ako kazagera kari ku ruhande kugira ngo igihe cyose na uploadinze video uzajye ubona aka notification. Wiyumve ikaze hano rero kuri Cyusa Educe rwose. Ndashimira nawe udahwema kunshyigikira uko bwije n'uko bukeye sharinga video zanjye, umalayike, umakomenti. Imana yo mu ijuru ikumere umugisha. Guys rero, nizere ko mumeze neza mwese, nanjye mumeze neza, kandi rwose umuntu utameze neza Imana imumufashemo, Imana ibikurikirane, asaba Imana imbaraga. Guys rero, uyu munsi ikintu bita, ndashaka ko tuganira ku kintu bita boxes z'abagabo. Rero nararebye ndasanga kuvuga njye ncangamo n'ama video yo kwita ku batware bacu, kwita kwa video, kwa boyfriend bacu, kwita ku basore bacu bo mu rugo. Hari mama bafite abahungu mu rugo, hari abantu bakobwa bafite aba boyfriend, natwe abadamu dufite abagabo mu rugo. Ndavuga ati byose nzajya mbivanga. Rero mujye murebye ibyo biganiro byose, twe kwitaho twebwe abadamu gusa ngo dusigaze abagabo bacu. Kandi burya abagabo bakunda abantu babagira ute, bakunda abantu babitaho. Narebye ndavuga ati rero, muri iyi minsi yashize hari haragutse amabogisa y'amamangazi y'amatiyayi, ugasanga umugabo wese yambaye tiyayi, ugasanga umusore wese yambaye tiyayi, ugasanga umva mbese muri rusange umugabo ajya kugura bogisa bakamukubita tiyayi. Kandi mu by'ukuri njya kugenzura nsanga n'iyo tiyayi nta nubwo ikomera, nta nubwo imara n'igihe kinini cyane. Kandi ikindi, turi kugenda tugera mu isi yo gusirimuka, turi kugenda tugera mu isi y'abantu nyine basa neza, umuntu agira agasa neza, ashaka gusa neza. Rero niyo mpamvu rero tuba tugomba gusa neza mu bintu byose, haba ku nkweto, haba mu masogisi, haba ku ipantaro, kugeza hejuru. Mbese ikintu icyo ari cyo cyose twebwe dukenera mu buzima bwacu bwa buri munsi hano kuri Cyusa Educe, tuba tugomba kukireba. Tuzavuga no ku masogisi meza adatwika umuntu ibirenge. Hari igihe ugurira amasogisi cyangwa umugabo apfa kugenda akaba akagomba kubita amasogisi, ugasanga aramushyuhira, ugasanga nimba agiye mu modoka ari gukuramo inkweto cyangwa nawe ubwawe, ugasanga wambaye inkweto zagushyuhiye kubera amasogisi mabi. Ugasanga umuguriye amasogisi cyangwa warayiguriye, aya masogisi ari gutuma inkweto zinuka. Niyo mpamvu rero naje hano kuri Cyusa Educe, ibintu byose tugiye kujya tubirebaho, byaba iby'abagabo, byaba iby'abasore, mbese ibintu byose, topic zose tugiye kujya tuzirebaho kugira ngo turusheho kwitaho, twite no kubo tubana. Ntuzagenda usa neza mu nzira ngo umugabo wagenda yambaye igitiyayi cy'ikimangazi cya kintu kigenda kibatwika. Buriya tiyayi ya mangazi iratwikana, iratwikana. Twebwe badamu si dushobora kubyumva cyangwa kubimenya, ariko umugabo wambara tiyayi nabo baze munoza, baze inbox cyangwa muri comment bambwire amanoza, muvugishije ukuri amabogisi y'amamangazi satwikana. Ikindi, amabogisi y'amamangazi amara igihe kinini. Sinavuga ngo na bogisa zamangaze gusa, hari na mangaze bari karite nziza ariko ibihenze. Kandi twavuze ko ibintu bidahenze hano kuri Cyusa Educe twabisezereye. Tugomba gusa neza ku mafaranga yacu makeya, tugomba gusa neza mbese ukaba wambaye igiciro kimwe n'icyo wa muntu ujya guheba akajya kugura bogisa y'ibihumbi 20, kandi bogisa rizima. Rero ikintu nshaka guca ni ukugura boxer z'amafaranga yaduhenze. Abagabo buriya barahendwa, abagabo abayumva ko nimba boxer asanzwe ayigura ku 10,000 agenda bakamuha boxer 3 akishyura ibyo 10,000 akigendera. Noneho ntabazi ngo byarakatutse, byariyongereye. Niyo mugeti byariyongereye ati ndakongera 2, ugasanga boxer ziguze 12 z'3 zamangaze. Kandi wakagombye kuvuga ngo reka ngure karite nziza itanwika idasaza vuba,
kugira ngo dushe gusevinga amafaranga. Ubusanga n'umugabo yambara box ukwezi kumwe cyangwa amezi abiri akaba yayijugunye. Guys, iriya box y'amati ari ama box y'amati yayo uyamesa mu mazi ejo mu gitondo ugasanga yacuye. Ngayo ibaze nawe umuntu w'umugabo uri kugenda yambaye box yaciye mu nzira. Kandi hano kuri Kisa Edusi tugomba gusa neza, tugomba kwambara ibintu bidahenze ku mafaranga yacu make. Guys, nimba wowe mudamu, wowe mukobwa, abadamu ndi kuvuga muri rusange, ushobora kuba wabyaye umwana w'umuhungu, wowe mukobwa ushobora kuba ufite boyfriend, wowe mudamu ushobora kuba ufite umugabo wawe, iga kumugurira ibintu bya karite nziza bitamubangamira. Boxer aba ari karite nziza y'umwenda, naba atari koto abari umwenda, niba atari koto abari umwenda. Hari boxer ziriya zamangaze za TI aba ziba zimeze nk'ishashi, rero iyo hashyushye usanga iri kumutwika. Ikindi na mugabo wambare ikariso rwose ugasanga mu ipantaro iyishushanyije nk'ikariso y'abadamu. Mumbabarire niba hari uyambara ntabwo ari ibisirimu cyane. Hari boxer z'abagabo zagenewe abagabo nziza zidatuma ku kibuno yishushanya ngo umuntu uwo ari wese abone ko wambaye ikariso, nizo ndi gushyiraho aho ngaho. Izo rwose zituma yishushanya umuntu uwo ari wese abonye ko atabati uriya muntu ashobora kuba yambaye ikariso y'abagore. Rero hari amaboxer yabagenewe meza. Nimba mama cyangwa umusheri cyangwa ugiye kugura umwana wawe, nimba ugiye kugura boxer TI, mugure boxer TI ya koto apana iri bimeze nk'ishashi. Ikindi nimba ugiye kumugura boxer, mugurire boxer y'umupira umupira ariko utari ubudodo, yare boxer ziba zimeze nk'umupira ariko reba nk'ari ama t-shirt ukuntu bameze. Haba hari amamarike menshi, hari amamarike yanditseho Kelvin ngiyo, hari amamarike yanditseho Boy, hari amamarike yanditseho Andawiya, hari amamarike agiye atandukanye, haba hari ayanditseho Adidas, hari ayanditseho Nike, haba hari ayanditseho, mbese izo boxer zose ni nziza ku bagabo. Mana yanjye ndabinginze badamu bakobwa muri kugura abasheri banyu, badamu muri kugurira abana banyu b'abahungu, mwige kugura boxer nziza zitababangamira kandi umugure ya boxer y'insirimu. Buriya badamu cyane turihishira cyane, kuko iyo ubonye ipantaro itagukwira kenshi ushyiramo iki? Ushyiramo umukandara. Ariko buriya abagabo usanga ipantaro yamanutse boxer iri kugaragara ugasanga ni cya kiboxer kikimangaze. Mwige rero kugurira abagabo banyu amaboxer meza, nagiye nyashyiraho muri video meza ku buryo ki umugabo ayambara kumva ari comfortable, apana ya boxer mufa ayambara ikageze hano yayambara yateri intambwe ebyiri ikaba yabaye nk'ikariso ikagenda imufatamo hano mu mayasha ugasanga arabangamiwe. Rero twige kugura amaboxer arimo umugura akaboxer. Guys, rero twige kugurira abagabo bacu cyangwa abashiri bacu cyangwa abasore bacu abahungu bacu amaboxer meza atababangamira atabatwika, mbese muri rusange ntitukajye dusa neza cyangwa tumere neza cyangwa twigurire ibintu ibyo byose kugira ngo turusheho gukomera neza. N'abagabo bacu cyangwa abandi bantu bari bose tureberera cyangwa tugira ute umva ibyo byose barabikeneye nawe. Rero burya nimba ari ikintu cyabaye kigura abagabo ni ukumenya ngo boxer yashaje, ni ukumenya ngo iyi boxer ni nziza. Hari abagabo baba babizi, hari n'abatabizi. Rero nimba uzi ko uwaba atabizi rwose iga kubikora, iga kubimugurira, iga kugira ute. Boxer nziza zirahari, hashobora kuba hari nka ziriya mangazi bagenda bakagura hari mu maduka menshi aba ari karite ya kabiri, iga gushaka karite ya mbere aba ari koto nziza ku buryo nyine itamutwika, ku buryo ki itamufata ngo umuntu yabaye nk'iy'abagabo cyangwa yabaye gute. Guys, umugore mwiza ni uwita ku mugabo we cyangwa undi uwo ari wese. Umuhungu washobora kuba atabizi cyangwa atabimenyereye, ushobora kubikora nawe. Rero muze mbambike neza, muze mbahe imyenda myiza ku giciro cyiza rwose. Ikindi kubera ko mumaze kumenya karite y'umwenda mwiza n'amaboxer, mumenye karite nziza, ntawe uzatureba
ngo ku myenda y'abagore, ku myenda y'iki tusatura no ku myenda y'abagabo, kugira ngo turusheho kwita kubo tubana, kugira ngo turusheho kwita ku bagabo wacu cyangwa abandi bantu. Rero dushobora kuzavuga ubutaha ku masogisi meza, kuko hari abagabo bagura amasogisi akabatwika, nawe ubwawe hari igihe ugura isogisi wakambara inkweto zifunze ahantu kwari hose uruhukiye wicaye, ugasanga za nkweto uri kuzikuramo kubera iki? Zagutwitse, zagize ute? Ugasanga abagabo benshi ibirenge byabo byarahiye kwa kwambara amasogisi atari meza. Rero ibyo byose tujya tubirebaho, inkweto nziza ku mugabo nk'uko tureba inkweto nziza ku mudamu, ese karite y'imyenda myiza ku bagabo imeze gute, ibintu nk'ibyo ngibyo. Rero nimba wari ufite umugabo utarakora subscribe, mushishikarize kuyikora. Ikindi, umusore wawe cyangwa inshuti yawe igireba ibiganiro bya Cyusa Educe, tujye kujya tuvugaho ibintu byinshi bigiye bitandukanye, duhuguke mu bintu bitandukanye apana twebwe ku giti cyacu. Rero ninyakiraho video igendanye n'ibintu by'abagabo, mujye muyireba, shobora kuyireba ikagufasha ukayisharinga umugabo wawe, cyangwa ushobora kuba ufite umugabo utagira ikintu yitaho kuko babaho kandi nabo benshi, ukaba ari wowe ugomba kumureberera ibintu byose, akaba ari wowe ugomba kumugura umwenda, ari wowe ugomba kumugurira boxer, ari wowe ugomba kumugura ishati n'ipantaro, ariko ukaba utarakamenya boxer nziza, karite ni nziza ni iyihe, esi nziza ni iyihe ya gisirimu. Ibyo byose rero nibyo tugiye kujya turebera hano, kugira ngo turusheho gusirimuka mu bintu byose. Ntujye ugenda wambaye neza ngo nurangize usohokane n'umugabo wawe yambaye igisogisi kigeze hejuru ku ipantaro, wapi? Ibyo byose rero tuzabyigira hano kuri Cyusa Educe. Ndabasaba inkunga yanyu, mubwire abantu bose baba igitsina gabo kuri subscribe, kuko kigiye kujya tuvugaho n'ibintu by'iki by'abagabo. Kandi wabonye ko navuze ku mafuta, ushobora kuba utarayisherenze abagabo cyangwa abasore cyangwa abandi bantu bose uzi, kugira ngo barusheho gusa neza. Ntabwo gusa neza byaremewe kuba gusa neza, ntabwo byaremewe iby'abadamu. Nanjye gusa neza ntabwo byaremewe abadamu gusa, n'abagabo muba mugomba gusa neza cyane. Ndabakunda cyane rero, musabe mwambike neza nk'ibisanzwe. Ni Cyusa Educe muri Tropical Plaza imbere ya Tedemi, uramutse uhageze wamamagara kuri iyo nimero. Ikindi ushaka kunga se Cyusa ko nta mafaranga mfite aka kanya, wasevinze nimero zawe kujya nyamara status zawe igihe runaka nshobora kugura nubwo nta mafaranga mfite. Mpita mbikora rwose, nkasevinga nimero yawe ukajya bibonera status zanjye. Guys, mungane mumeje gushimira, nawe mungane mukazanira n'abandi bakiriya. Imana y'imijuru bamere umugisha, muze twige gusa neza, twige gukorera amafaranga, kwambara neza muri rusange. Iyo umuntu azi gukora amafaranga, akaba azi kwambara neza, akaba azi ibintu bigiye bitandukanye, uburyo yakidefanda n'ibiki, abaho mu buzima bwiza kandi yishimye. Mureke rero nsoreze video y'uyu munsi, mugende amafaranga kuri Instagram yanjye ni Cyusa Educe, mukande like, mufollowinge, musharinge. Nimujya postinga amakompliti, nimba ushaka kompliti nziza ijyanye wagenda. Guys, rero reka tuzahure muri video itaha, ndabakunda cyane, bye.